Ndagusuhuje, ariko reka nkuhe n'ikaze kuri aya ma sure deal. Nkeka ko nawe nimba ushaka sure deal hano mu murenge wa Bumbogo wakwisangamo. Aha tugiye kuguha akazu kari kenda kwegera umuhanda, kuko umuhanda murawubona, nyirako yatanze umuhanda ukageraho neza. Ni aga sure deal gahagaze amafaranga make, miliyoni 2.5. Aka ga sure deal kari ahantu heza kandi hateretse, kandi mu kibanza gifite ubwisanzure. Nawe wumve ayo mafaranga, ni sure deal. Ni sure deal navuga ko rwose yaba ihagarariye n'izindi. Ariko kandi nawe ufite 500,000, 800,000 gutyo, ngwino nkwereke akantu kakubera k'aga sure deal k'akabanza keza kaba kari ahantu heza, waba uri umuntu ucuruza cyangwa uri umuntu udutunga nyine. Mba ntufite twa make cyane. Urabona ko ka ga sure deal ndi kubereka ni ako ngako, urabona gafite parcelle, hari uruhande rufite 21, hari n'urundi ruhande rufite 16. Urumva ko harimo ikibanza cyuzuye. Ni ahantu heza cyane hateretse nk'uko uri kuhabona, urabona uva ku muhanda muri metero nke cyane, nkeya cyane. Ngira ngo urakabona, aka kazu gafite icyangombwa kubakiweho, ni akazu kizewe, ni inzu mbese ushobora kuza ukazaheraho uyagura. Ngira ngo ababizi murabisobanukiwe. Ni ahantu hari umuriro, ni ahantu hari bya bintu byose bisabwa, amazi ari hafi, hafi cyane. Iyi ni sure deal, tebuka itagucika. Nimba ufite na mugenzi wawe uyimusharinge ayirebe, nzi ko iyi sure deal itari bumare igihe ku isoko, kuko iri ahantu heza hateretse kandi yakisesinga umuhanda. Umuntu yavuga ko yakisesinga umuhanda kuko hari inzira igera ku muhanda neza, urabona ko umuriro urahari. Nkwibutse ko nimba urebye nk'iyi videwo, jya umpamagara unganirize, tuganire, umbwire icyo ushaka. Mba mfite ama sure deal impande n'impande atandukanye kandi ushobora kwisangamo nawe ku mafaranga ayo waba ufite yose, nkakwereka ahantu wakwisanga. Hari n'abantu baba bashaka za mari ziba zifite ingufu kugeza ku buso 1000, n'abantu baba bashaka ubuso 1000, ubutaka bunini buguze make cyane, baze tubafashe. Murakoze, turabashimiye kandi mugire ibihe byiza.